Turabaramukije bakunzi ba Mwarimu Wacu TV. Muri iki kiganiro tugiye kubagezaho inkuru y'umugore w'umudipolomate wo mu gihugu cya Uganda wabonye urubyaro ku myaka 60. Ni ikiganiro mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho na Genevieve Muteteri, tubahaye ikaze. Umugore w'umudipolomate ukomeye mu gihugu cya Uganda, Porofeseri Joyce Kakuramatsi Kikafunda, usanzwe ari ambasaderi wa Uganda mu Buhinde, yatangaje ko yibarutse umwana wa mbere afite imyaka 60 nyuma y'imyaka 30 ashatse. Yabitangaje ubwo yari mu nama y'abagore yabaye mu rwego rwa National Prayer Breakfast yo muri uyu mwaka wa 2026 i Nairobi muri Kenya. Porofeseri Joyce yavuze ko nubwo yari yarageze ku ntsinzi nyinshi mu burezi no mu kazi, ariko ngo ikibazo cyo kutabyara cyamubereye umutwaro ukomeye mu buzima bwe. Uyu mudipolomate kandi yanavuze ko ngo yamaze imyaka myinshi ahura n'abantu bamubaza impamvu atabyara, ndetse ngo rimwe na rimwe akababazwa n'uko yabazwaga iki kibazo. Cyakora ngo urugendo rwo kuba umubyeyi ngo rwari rwuzuyemo amarira, kwihangana, icyizere kitigeze kizima. Cyakora ngo urugendo rwo kuba umubyeyi ngo rwari rwuzuyemo amarira, kwihangana n'icyizere kitigeze kizima. Porofeseri Joyce yavuze ko abaganga benshi ngo batari bafite icyizere cy'uko ashobora gusama. Cyakora ngo uyu mubyeyi we yakomeje kwizera no gusenga, amaherezo yaje gusama, abyara umwana wa mbere abazwe. Amakuru dukesha ikinyamakuru Bwiza aravuga ko igitangaje kurushaho, mu myaka 3 nyuma yo kubyara umwana wa mbere, Porofeseri Joyce yongeye gutwita, abyara abana bane icyarimwe, ngo ibintu byatunguye abantu benshi. Ubu akaba afite abana batanu, ibintu avuga ko byamuhinduriye ubuzima bwe burundu nyuma y'uko yari yarabuze ibyishimo byo kwitwa umubyeyi. Porofeseri Joyce Kakuramatsi yanditse igitabo yise Giving Hope, aho asobanura urugendo yanyuzemo, akagaruka cyane no ku bibazo byo mu mutwe n'umutima yanyuzemo, ndetse n'uburyo sosiyete nyafurika ngo ikunze kureba nabi umugore ufite ikibazo cyo kutabyara. Uyu mugore w'umunya-Uganda ashimangira ko agaciro k'umugore katagombye gushingira ku kuba yarabyaye cyangwa atarabyaye, ahubwo ko ngo kakabaye gashingira ku ruhare rwe muri sosiyete n'ibyo yagejejeho abandi. Uretse kuba umudipolomate, Porofeseri Joyce Kakuramatsi ni umuhanga mu by'ubuhinzi n'imirire. Yabaye umwarimu muri Kaminuza ya Makerere mu gihugu cya Uganda, ndetse aba n'umwe mu bagore ba mbere muri Afurika y'Iburasirazuba barangije amasomo y'ubuhinzi bafite amanota yo ku rwego rwo hejuru. Inshuti bakunzi b'urubuga Mwarimu Wacu TV, ni aha dusoreje iki kiganiro, tubashimira inkunga mukomeje kudutera mudukurikira, tubasaba gukora subscribe, share and comment. Tubifurije gukomeza kugira ibihe byiza, naho ubutaha mwari kumwe na Genevieve Muteteri.